Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo y'inda basubije muri kumwe na Musabyimana Gaspard. Turi ku gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere ku itariki 16 z'ukwezi kwa kabiri muri 2026. Ndabasubije ndagira ngo mbagezeho inkuru nabonye kuri uyu mugoroba n'ikiganiro uriya mugabo witwa Bulos uhagarariye intumwa ya Perezida Trump mu biyaga bigari cyane cyane muri kiriya kibazo cya Kongo n'u Rwanda. Ikiganiro Bulos yatanze usanga kirimo gishumangira ibimaze iminsi biba hariya muri Amerika cyane cyane ku byerekeye Perezida Kagame. Birashumangira kandi impamvu Perezida Kagame usanga asa naho hari ikintu kimugose kiratuma asa n'uwitonze bidasanzwe, nuko urabona ibintu bitameze neza. Ibintu ntabwo bimeze neza. Birakubitiraho ko uriya mudamu Harena Verhas mu kiganiro yagiranye n'uriya mu senateri Smith, muzi ko yavuze ati, Smith yavuze ati twabyize tugiye gufata ibihano, ati kandi ati na Kagame lui-même nawe tuzamufatira ibihano nibiba ngombwa. Yaragize rero bikubitiraho nuko nababwiye ko muri minsi ubona inama zose zikomeye atazigiyemo, asa naho harimo atekereza ati se ndabigirane. Uyu munsi noneho uriya witwa Bulos yabihuhuye. Bulos yatanze ikiganiro kuri televiziyo ya France yitwa France 24. Yavuze ati Kagame asa naho yadutabye mu nama. Ni nko kuvuga ati yaranadusuzuguye urebye, kuko yavuze ati yamaze gusinya amasezerano atera Uvira, ati ndetse n'abasirikare bo baramanuka, ati tumaze kumubwira ngo bavemo, ati barongeye bamanuka Pfirya, uzi ko baravuze ngo ntibavemo, ariko baragenda bagera za Fizi za Baraka hepfirya, ni hepfo barenze Uvira bakomeza kumanuka bagana za Lubumbashi. Ibyo rero abanyamerika ntabwo babyibagiwe. Bulos yabisubiyemo aravuga ati nagahomo muno, ku buryo ko bigaragara Perezida Kagame niba ntacyo akoze ngo yemere ave muri Kongo hariya, karamudererana. Ndetse iki kiganiro nagihaye inyito ivuga ngo Perezida Kagame natareba neza abanyamerika baramuhahuza kuko ntabwo bakina. Naberetse na igihe bamaze gusinya amasezerano, aho kugira ngo ahagarare aramukanye na Tshisekedi, yagize ati abatera umugongo areba hirya asa n'ugiye kwigendera. Nabyo birya abanyamerika bozagenda bakabyiga bakavuga ati harya uriya adusuzugura nkande. Arangije ejo bundi mu magambo yavuze, mwumvise ko yavuze ngo go to hell, ngo bose barambwira ngo bazamfatira ibihano, ngo bazagira bate, ngo abisubiyemo kabiri kandi iteka ababwira abanyamerika. Ni ukuvuga rero ko ubu nabo bamaze kuvuga bati kabiri ku mugabo ntabwo ari ibintu byoroshye. Bulos rero yamukura inzira ku murimo. Icyo kiganiro cyo kuri France 24 kiri mu cyongereza, ariko nabonye naho bagishyize no mu gifaransa. Ndagira ngo mbereke ibyo Bulos yavuze, ndagenda bisobanura mu kinyarwanda. Ndafata icyo ngicyo cy'igifaransa kugira ngo twumvikane neza. Murumva ko amazi yarenze inkombe, nimukurikire mwumve. Icyo kiganiro ni iki ngiki. Masad Bulos rero iriya ntumwa ya Perezida Trump, murabona ko ari kumwe n'uriya munyamakuru witwa Perelman, umunyamakuru ukunda kubaza cyane kuri France 24. Yabajije uriya mugabo rero, yamubajije ku bibazo byinshi, kubera ko uriya Masad Bulos ni intumwa ya Trump muri Afurika hose. No kuvuga ko batangiye bavuga ku bibazo bya Sahara Occidental, ibibazo bya Nigeria na Maroc barwanira iya ntara, amaze ibibazo byinshi, ariko ageze agira no kuri Kagame. Nimwumve barimo barabazanya mu cyongereza, ariko iyi video nashyizeho hano ya France 24 bashyizemo bagiye basemura mu gifaransa. Nimwumve. Très bien. Passons à un autre sujet sur lequel vous avez beaucoup travaillé, le Rwanda et la RDC. Un accord a été signé à Washington. Il a volé en éclats à peine quelques heures plus tard. Force est de constater que la situation sur le terrain est redevenue mauvaise. Il y a beaucoup de combats, beaucoup d'instabilité. Est-ce que vous diriez que cet accord de Washington est un échec? Mwabyumvise. Aravuga ati tugeze ku kibazo cy'u Rwanda, basinye amasezerano hariya muri Washington, ariko ntabwo yigeze afata, ahubwo intambara yakomeje izarakomeje. Ati ese umuntu yavuga ko ayo masezerano atariho ko ntacyo yamaze? Uretse wumve uyu mugabo uko amusubiza. Oh, pas du tout, non, absolument pas. Pourquoi pas? Nous l'avons dit dès le départ, l'accord de Washington n'est qu'un point de départ, ce n'était pas une finalité en soi.
avuga ati dusinye amasezerano ya Washington ntabwo twavuga ko ari azarangiza ibintu byose byari nk'intangiriro atariko ntabwo byari iherezo. Le commencement. L'objectif, en définitive, est Mais ce n'est pas ce qui se d'instaurer une passe. paix et une stabilité totale dans la région. Mais c'est un processus qui demande du temps. L'accord de Washington a servi de rampe de lancement à ce processus. Et avuga ati amasezerano ya Washington tuyashyiraho yari un processus, ni ukuvuga ko n'amasezerano yagomba kubanziriza ibindi byagomba gukurikiraho kugira ngo amahoro asesuye aze muri kariya karere. ce qui fait la beauté, la force de l'accord de Washington, c'est qu'il intègre des mécanismes internes, plusieurs leviers qui permettent d'aborder différents aspects du conflit. avuga ati amasezerano ya Washington arimo ibintu byinshi cyane byatumaga tujya mu kintu kimeze nko kugira ngo iriya ntambara izarangire. avuga ko harimo plusieurs leviers, ni ukuvuga ko harimo ibintu byinshi cyane, muzi ko harimo na biriya nyine by'amabuye y'agaciro n'ibiki. nibyo aravuga rero ati ni ibintu birimo ibintu byinshi cyane, ati ntabwo ari une fin en soi, niko yavuze. De plus, il est parfaitement complémentaire au volet de Doha, piloté par nos partenaires qataris, avec d'ailleurs le plein soutien des États-Unis et d'autres partenaires tels que l'Union européenne, par exemple. avuga ati amasezerano ya Washington ntabwo ari yonyine, ari kumwe n'aya Doha, ati kandi ashyigikiwe n'ibindi bihugu birimo ibihugu byunze ubumwe by'i Burayi, ati ndetse na Katari bariya ba Doha n'abandi bose, ati rero n'amasezerano ashyigikiwe n'abantu benshi. C'est une complémentarité essentielle car cela traite spécifiquement la question entre le M23 et le gouvernement de la RDC. Un aspect qui n'était pas réellement couvert par l'accord de Washington, qui concernait les relations entre le Rwanda et la RDC. Mais je vois où vous voulez en venir. Bien sûr. avuga ati amasezerano ya Washington yari arimo ikibazo yarebaga ikibazo cy'u Rwanda na Congo, ariko ntabwo yarebaga nk'ikibazo cy'umutwe wa 23. ati ni ukuvuga rero ko cyari igice urebye cy'amasezerano, hari n'andi cyane cyane ubwo yavugaga ari yado. Nous avons été extrêmement déçus par ce qui s'est produit en l'espace de quelques jours. Urumva n'ahangaha hatangiye, urumva aravuga ati nous avons été déçus. Ni ukuvuga ati kuba déçus. Ahangaha rero aravuga ati nous avons été déçus. Ni ukuvuga ati Kagame ndebye muri dictionnaire décevoir ni décevoir ngo ni gutamaza, gutenguha, kwanguha, gutamaza, gukoza isoni, guteza ikimwaro. Être déçu, kumwara, kumirwa. Ni ukuvuga ati twarumiwe, twatewe ikimwaro n'ibyo Kagame yakoze, muretse mwumva. Urumva rero ko Kagame ahangaha amuvuzeho amagambo akomeye cyane, avuga ati nous avons été déçus. Babaye déçus, batamajwe, bagize ikimwaro kubera iki, uretse wumva. Bumijwe n'iki mbese, Amerika yumijwe n'iki? Kumva Amerika yumirwa ntabwo ari ibintu bisanzwe, nimwumva. À peine, mais imaginez un instant si nous n'avions pas eu cet accord. La situation aurait été bien plus chaotique. Avuga ati twarumiwe, ati noneho rero tutaba dufite n'aya masezerano, ati noneho ibintu biba byaradogeye. Qui est responsable? Qui est responsable? Alors bien évidemment, c'était... Amaze ati qui est responsable? Uriya munyamakuru amaze ati ibyo bintu mwumiwe, mwagize ikimwaro kubera iki? Ati ninde wabiteye? Uretse wumva uyu mugabo ko avuga le M23 et le Rwanda. avuga ati ni M23 niwe mutwe wa 23 n'u Rwanda, ati nibo ba nyirabayazana, nibo baduteye ikimwaro, nibo baduteye ipfunwe, nibo batumye Amerika yumirwa, barayitamaje mbese. Qui s'est emparé de la ville d'Uvira, c'était très clair. Donc le président Kagame a trahi la confiance de votre administration et du président Trump lui-même. aho uriya munyamakuru avuga ati ubwo rero umbwiye ko perezida Kagame iraturahira confiance, ni ukuvuga ko mbese yatatiye icyizere cya perezida Trump n'ubutegetsi bwa Trump. Urumva ko ahantu hakomeye, mwumva uyu mugabo ko asubiza. Il y a eu une sorte de violation, à notre sens, c'était une violation grave de l'accord de Washington. avuga ati nibyo, ati kuko ati habaye violation grave de l'accord de Washington. Ni ukuvuga ko Kagame wa mugani yamaze gusinya ya masezerano, araza abwira ingabo ze ati nimugende, baragenda bafata Uvira. Urumva nyine ko amasezerano yakubye na zero. Niho rero uyu mugabo avuga ati ni Kagame na M23.
Faites-vous toujours confiance au président Kagame? Nous espérons pouvoir. Vous n'êtes pas sûr? En tout cas, nous travaillons avec lui. aravuga ati ese Kagame mumfitiye icyizere ati ntabwo tubyizeye neza ariko turakomeza gukorana nawe. Ni ukuvuga rero ko muriho n'akabando ibi ngibi birasobanura hariya mbese ukuntu amaze iminsi yifungiranye atagira aho anyarukira kandi ubundi akunda kugenda mu ndege ze. N'ahangaha rero ni uko bamuriho n'akabando baravuga ati ibintu urimo nutikosora turaguhahuza rwose. Échangeons avec lui. Nous attendons de voir des mesures concrètes sur le champ de bataille, mais ce que nous voyons, je tiens à être clair sur une chose, c'est que le M23 soutenu par le Rwanda s'est emparé de la ville de Uvira. Après nos échanges avec le président Kagame, eh bien, ils se sont retirés de la ville d'Uvira. Akurumva avuga ati icyo twabonye ni iki? Icyo twabonye nuko twamaze gusinya amasezerano Kagame n'ingabo ze ashyigikiye umutwe wa 23 baragenda bafata umutwe wa Uvira, bafata umujyi wa Uvira. Ati tubwira Kagame ingabo ze azikuramo, ati abo bose bavamo. Ibi ngibi rero nahangaha abanyamerika bazi neza ko Kagame ari we nyirabayazana hariya, ko ari ufite ingabo hariya, kandi ntibahwemye kubivuga. Ari Bulos Mossad Bulos, ari uriya mugabo umukuriye wundi Mark Rubio, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, ntabwo bahomye kuvuga ko Kagame ari we nyirabayazana ko afite ingabo zirengayenga hafi 10,000 hariya muri Kongo. Murumva nahangaha ko avuga ati yamaze gufata Uvira, turamubwira ngo navemo, ati yahise avamo. Ntabwo ari ibintu byoroshye rero mu byumve neza. Mais pas totalement. Pas totalement. Avuga ati ariko yavuyemo, ariko ntiyavamo. Umunyamakuru nyine akajombyemo ati yavuyemo ariko ntabwo yavuyemo neza, ati yakomeje gusiketa ibirenge. Undi ati nibyo, etse mukomeze mwumve. Sont encore sur quelques points forts autour de la ville. Vous le savez. Avuga ati baracyari hafi harya, baracyazunguruka ku mujyi harya, ntabwo bagiye kure. Umunyamakuru ati murabizi mbese ibingibi, ati turabizi rwose ko batagiye kure. Ils sont même allés un petit peu plus vers le sud avant de remonter. Urumva bya bintu babwiye ntibaragiye, muzi koko ko bamaze kuva mu mujyi wa Uvira babwiye bati muvemo, ntabwo bavuyemo ahubwo barakomeje bajya bamanuka ipfo nk'uko Buros abivuga. Muzi ko bafashe za Baraka, za Fizi. Ahangaha rero niho bavuze, ahangaha niho abanyamerika bavuze bati ariko Kagame murabona ukuntu arimo asuzugura. Ni nko kuvuga bati turamubwira ngo avemo, akavuga ngo avuyemo, kandi akamanuka akajya gufata indi mijyi. Urumva abanyamerika byabakoze ahantu. Buros rero ntaho yahishe. Mais il y a eu au moins quelques actions entreprises. Faut-il des sanctions contre le président Kagame? Au Congrès, il y a des pressions pour imposer des sanctions au Rwanda et peut-être à lui. Ahangaha urumva ko umunyamakuru agarutse kuri cya kibazo avuga ati muri Kongere ho barabivuze, ntabwo babiciye impande, bavuze ko bagomba kuba ibihano ndetse n'ibihano bikamugeraho nawe. Ariwi aravuze ngo mema ariwi nabo bikamugeraho. Alors, vous l'avez vu dans l'audience publique qui a eu lieu à la Chambre des représentants récemment. Vous avez vu nos responsables américains faire des témoignages. Nous avons également briefé le Congrès. J'ai personnellement briefé le Congrès sur cette affaire il y a à peine quelques semaines. Avuga ati nibyo nagiyeyo Congrès ko kibazo yarakiza, ati ndetse nanjye nagiye kuvugayo, nabahaye ubuhamya bwanjye. Ati ni ukuvuga rero ko ibintu birimo birajya mu buryo n'ibyo ngibyo byo gufata ibihano cyane cyane bakabifatira na Perezida Kagame. Nous avons annoncé ces événements. Les États-Unis ont aujourd'hui un nombre d'outils à leur disposition et nous allons devoir mettre en œuvre des mesures. Aravuga ati twebwe abanyamerika dufite akantu kamugobeko turimo dufite ubu ngubu, ati tuzagomba kumufatira ibihano uko bizagenda kuza. Aravuga ngo un certain nombre d'outils ni ukuvuga ko barabibaze, baravuga bati harya Kagame nabigenza gutya tuzabigira dutya. Wenda no muri zo za outils aravuga ibyo bintu bafite byamugobeko, bafite impande barimo bigaho, harimo wenda no kumuhahuza bakavuga bati nimurebe ko yavaho agasimburwa n'abandi. Kuko ntimwibagirwe ikibazo bamaze kubona ku kibazo cya hariya, imyaka 30 irashize, amahanda bahariya hose no kubera Perezida Kagame. Mwabonye uriya mudamu Hariana Verhas abwira Trump ati abantu navuye, abantu barashize, barimo barafata abagore ku ngufu, barimo baragira batatu. Perezida Trump rwose wari warambwiye ko muzafatira ibihano Kagame. Urumva ko na Buros arimo arabishumangira. Ni ukuvuga rero iritavuga umwe
buriya wa mugani ziriya za uti iyo cyita uti ni nk'inkoni barimo batangiye kurambagiza zo kumukubita ntabwo ari ibintu byoroshye muzaba mwumva muri iyi minsi. Le président Kagame a récemment déclaré qu'il n'avait que faire des sanctions. urumva aravuga ati perezida Kagame vuba aha ngaha yavuze ko ibyo bihano byanyu ntacyo bimubwiye n'igihe yavugaga ngo go to hell ngo mugende mubabwire bajye mu kuzimu ntabwo ibyo ngibyo barambwira ngo bazamfatira ibihano urumva uretse komeza wumve. Oui, nous avons entendu sa déclaration. Nous verrons. avuga ati twarabyumvise atwicaho ariko ati tuzaba tureba ni ukuvuga tuzaba tureba umugabo bazahangana ni nko kuvuga ati wahangana n'abanyamerika avuga ati tuzaba tureba twarabyumvise ibyo ngibyo yarabivuze koko. Comme vous le savez, cela n'a rien de nouveau. Les États-Unis ont déjà mis en œuvre différentes actions. Il y a, par exemple, il y a quelques mois, je crois que c'était au mois de septembre, nous avons imposé des sanctions sur un certain nombre de personnes et d'entités impliquées dans ce trafic illégal. Est-ce que ça pourrait aussi être le président? Alors, avant... reka maze aha ngaha mpatini aravuga ati twarabitangiye kuko mu minsi yashize ati hari nko mu kwezi kwa cyenda k'umwaka ushize ati twafashe ibihano ku bantu bamwe ndetse tubifatira n'amasosiyete amwe uzi ko bayafatiye icyo gihe babifatiye kabari babifatira n'amasosiyete yandi acuruza zahabu aravuga ati rero ibyo ngibyo umunyamakuru yaravuze ati ese na Kagame muzabimufatira aka kantu reka nze nsubize inyuma ho gatoya mwumve twumve uyu Burose uko arabivuga. Impliqué dans ce trafic illégal. Est-ce que ça pourrait aussi être le président? Alors, avant cela, nous avons imposé des sanctions sur James Kabarebe. Je sais, très proche de lui. Oui. Donc, est-ce que ça pourrait être Kagame lui-même? Alors, je ne peux pas spéculer. Il s'agit d'une décision qui sera prise collectivement. Ce n'est pas une décision qui appartient à une seule personne, sauf peut-être au président. Mais ce n'est pas ariko urabyumva aravuga ati ese na perezida Kagame muzafatira ibihano undi atumva ibihano twabifatiye Kabarebe n'abandi ati ikibazo cyo gufatira perezida Kagame ibihano ati ntabwo ari njyewe wabivuga njyenyine ati bigomba abantu benshi ni ukuvuga ko hari ikipe bazabaza na CIA babaza inzego z'ubutasi babaza iza gisirikare ati icyo akora perezida we wenyine ashobora kubivuga ko burya perezida niwe ugira ijambo rya nyuma ariko urumva ko ibihano bitegereje Kagame birahari uko byagenda kose. Il y a plusieurs options sur la table, plusieurs outils qui sont disponibles et que les États-Unis peuvent utiliser. Mais je tiens à être très clair. Dès lors que notre président, le président Trump, a signé cet accord en tant que témoin, bien évidemment, il n'est pas parti à cet accord, il l'a signé en tant que témoin. Et donc, les États-Unis sont témoins, le président Trump personnellement est témoin. C'est un engagement de notre part, c'est un engagement également de la part du Rwanda et des Congolais. avuga rero ati biriya nta kuntu bitazabaho ati perezida Trump yamaje avuga ko yasubiyeho ko afite un certain nombre d'options ni ukuvuga ko za option ni ukuvuga ko baravuga bati barabyiga ati tugize dutya ibintu byagenda bite tugize dutya se ibintu byagenda bite urumva ni za scenario ni ukuvuga ko bafite ibintu byinshi bavuga barimo bigaho uko byagenda kugira ngo amahoro aboneke hariya ariko cyane cyane bari kuri perezida Kagame kuko arimo aravuga ati uko bizagenda kose ikibazo kirahari kiri hagati y'u Rwanda na Congo ati tuzagikemura. Les trois présidents se sont engagés les uns envers les autres à respecter cet accord et c'est quelque chose que nous n'allons pas prendre à la légère. Urumva aravuga ati abaperezida uko ari batatu basinyariye amasezerano ati bemeza ko bazayakurikiza ati ni ukuvuga ko atari ikintu dufata tujenjetse ati ni ikintu ntabwo bazifata à la légère ni ukuvuga ko ni ikintu bakomeyeho cyane ni ukuvuga ko umuntu ushaka kwicara y'amasezerano cyane cyane Kagame umuvise agitangira bavuze bati Kagame yarayishe kubera ko ahise atera Uvira ati ibyo ngibyo byaraduhahamuye byatumye anemo mu magambo make yarabasuzuguye nicyo yashatse kuvuga. Très bien. Dernier sujet, le Soudan. On parle d'un... urumva ko bageze kuri Sudani ibya Kongo birangije ariko iki kiganiro gishyizeho kugira ngo mwumve ko ibyo maze iminsi mbabwira ko perezida Kagame ari mu mazi abira birajyana nk'uko nawe bivuze ngitangira biri mu muyo umwe kuko perezida Kagame hari yaranze igihe kagarara ko yarateye Uvira ngira ngo ni ikintu cyatumye abanyamerika barakara bavuga bati kariya n'agasuzuguro
kubona amaze gusinya amasezerano akajya gutera Uvira. Noneho rero mwumvise ko yabirenzeho, amaze gutera Uvira bativamo, aranga aramanuka epfo. Buros yabivuze atajya gufata n'ibindi bice. Noneho rero mwumvise ko bafite un certain nombre d'options, un certain nombre d'outils. Ni ukuvuga rero mu minsi iraza ntawe uzi ibyo bintu byose bafite uko bazagenda babicangacanga, bafatira ibihano Kagame cyangwa se no kumukura harega. Nose abanyamerika n'ubundi Kagame n'abanyamerika bamushyizeho. Ni ukuvuga rero ko nabo bazamukuraho, ntimugire ngo n'ibindi, buriya niyo bishya bishyira ibi. Rero kandi nababwiye bisobanura impamvu Kagame muri iyi minsi ubona asa n'aho abitse gatoya, atarimo yiyamamaza mu mahanga na za ndege ze zose. Ni uko avuga ati nyamara aba bantu aho nzajya umaza bazansinda no mu nzira, reka mbe mbaretse mbe nitebije. N'ibyo ngibyo niko umuntu yabivuga. Ngaho nako kantu washaka kongera kumva icyo kiganiro kiri kuri France 24 kuri YouTube, ni ikiganiro cyagiye uyu munsi kuri uyu wa mbere, ariko narivuze ngo murari mukirebye. Ngaho rero muramuke, ndabona umunsi uciye ikibu, mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.